Nje kuguramo agacupa. Kuguhigamwa. Oya ni Tumara kukanya nduvuge ko twari turi kumwe. Oya nzanagitera. Twagiye ahubwo njya kunywa agacupa. Izindi tuzazirengera. Amafaranga ndayariye bisa. Kuyundaga. Munywanyi munywanyi. Kumera ndaho. Iminsi myinshi. Kumera kari akantu bisa n'ibukara. Ndi kugenda. Turi kubikura. Oya turavugana ibintu maje kumba amafaranga. Oya mvuye ka Irandi ahubwo ndi kugenda ngiye kureba ibirayi. Shira imiyaga rero. Ngiye kuvuga nibi. Ndanaga. Amafaranga yanje. We data we. Amafaranga yanje gari. Mbabara mwana. Nabonaga wowe wananira kukwikorera buriya. Unarangiza yose. Babarire mwana yagu. Babarire. Babarire mwana yagu. Ewe we babarire mwana. Ndayagu ndayagu. Kujana. Shiramo imiyaga mwana, shiramo imiyaga. Shiramo imiyaga. Isanze nk'uno muntu ndazi. Sisanze muntu nunu ndamenye. Onana sikosa. Onana sikosa. Isanze nk'uno muntu ndamenye. Kumera ndababonye. Zete mwanyi wa. Sawa ni sawa. Komera komera. Icara icara. Kanicare. Ndi kurinda ibirayi byanje. Mba nasinziriye. None se amakuru mwa? Amakuru ni meza. Birayi byawe ko ndi kubona bigeze hafi ra, ubwo mu minsi mikeya ndurabikura. Ibirayi byanje birabura gake, birabura nk'amezi abiri. Mbese ko nzi ko wa mushesheri yarwaye vanze, waba unyigurijeho nk'ibihumbi 5 cyangwa 3, ngajya kunywera agacupa ko nzabigusubiza mwa ziriya minsi. 5000 se? Amafaranga ntakatabuze kuri jewe. Ngo nze nje kwisomera agacupa ubundi. Ibindi bizaza nyuma, nje kwisomera agacupa ubundi nzayakwishura. Reka icaga kibacishe. Amafaranga 5000 nzazabona ryari se? Nzayabona mwa kiriya cyumweru. Kwa kangahe? Kwa kangahe? Mwa kiriya cyumweru umunsi nzarongera nzahita nzana ntawe nzarenza kiriya cyumweru. Mfite amafaranga mwa. Kangafata ariko wapi ntijaje wangubita. Ariko njye ndishyuzaga. Ndishyuzaga nanjye ndabizi, niyo mpamvu mvuze ati ubu ngurije ngo menshi nzabonera rimwe. Yawe ndisuzaga ndisuzaga. Ubwo urakoze rero reka nkomeze ubwo burarinda tuzabonana. Ese nubwo kungurira agacupa mwa. Ndakwakura nimba mbonye zihari. Sawa mwa. Ahubwo wirirwane amahoro. Ngenda ngiye kwishyuza. Ubwo nari ndushye twicare. Ariko nshaka se? Mwakunshakira iki? Nyine mwarimbuye n'akabazo nari ngeneye inguzanyo 5000. Mbese hano ni kuri banki mwa? Ariko nayo nyakiriye afite ndo wayamba mwanga mwanya wanjye. Amafaranga rero ca kigoryi twari dukuru turukurana ubutaha. Nagihaye 500 kimbwira ko izamba nyuma y'icyumweru, none dore amezi abiri gararangiye. Mbese ubwo uramufashe ko ndamwica. Kirizi ngo kirishura. Kandi buranjiwe kamere yanje iraga umujinya. Ko ndamutse nze kuye n'ibuye urugero. Yagira ibuye. Ari no akora no jyanye. Akuriye nimufata. Hano guhita ducingura burundu ntibamenye n'ukuntu byagiye. Igihe cyo ndakigenda kirabura njye nanyakeneye ngo mwanguze nzaguha ku wa mbere cyangwa ku wa kabiri muri izo minsi ebyiri. Mwabona nta mafaranga mfite ubwo munyitaga nk'ikigoryi ariko maze kubibona. Uriya muhungu zikunda rimwe. Twahuye ari kwigambanye n'ingo ndago zamuha mbese zana kwa kanani. Uriya rero nawe ukora ushaka kuzana ibintu bya danje mwereke urugero. Riya rino buye. Nakuriki. Ubundi sikona na telefone kigiraga kiraho gitereye aho nta mapandaro ukigiye kunywa ariko nanje nabaye ikigoryi. Akunda kuko nzamwereka umujinya gwanje. Mugendere. Aya uriya muhungu wangurije amafaranga ngiye kuyajya ariko kuyabona bizaba indambara. Gusa ariko nzamutera imibare kuko namuteye imibare ndoyemeye. Nzamutera imibare do ko ngiye kuyajya ko ndo y'amafaranga nshya nyine byaranyobeye. Ngiye kureba mu mwanya wanjye tuyasangire. Uwo namvungisha azaza kundura titi nariyo. Kumera mu mwanya. Kwagira se ngo washonye mwana? Nashonye iminsi zabaye mibi ndi wareba. Rero hari kijama mvuye kumena hariya hepfo kibaye kingujije 5000. Kibaye kingujije 5000 none umuntu agiye kugura agacupa niba we yanze kuguza hari ikibazo. Wakangurira Donesi ni cya gihungu hageze bakitana. Ni cyane ababonye kiranguje uduceri. Cyane abonye ejo rero ngigereho. Iyo ngo nguza bingahe 5 ngo nzabikwishyura kwa kabiri. Kiramwa ngo kiri kuguhiga ngo mbese ngo waracyamuye wowe. Amafaranga yiwe nutagamuhanga azanakwikisha ngo sindi mbese ngo nduzamukire. Kirakira narakimenye. Nakimenye ubwa mbere ubwa kabiri ntabwo arizo byananira. Kiriya gihungu mushobokana gute? Kirandagana ngo itere imyanga vati mwana. Amakuru mwana isa. Abantu numva bari kuvuga ni cyabazenga ariko njye nakigezeho kimvungana utwo cya kindeye n'amabuye. Ubwo wasanze ariho maze kuvayo maze kukibwira ukinguza 5 none cyambaye. Tugendera nje kuguramo agacupa. Tugende.